Diyosezi ya Ruhengeri ifite imiryango inyuranye y'abihaye Imana, abapadiri, abafurere n'ababikira bayifasha kurangiza ubutumwa bwayo. Iyo miryango yose hamwe igera kuri 15 ikaba ikorera mu maparuwasi anyuranye, twasuye imwe muri yo. Ababikira ba Mutagatifu Viseni wa Pahuro ni umuryango ukomoka irendereho mu Bibiligi, wageze muri Diyosezi mu mwaka w'1956. Umuryango wacu witwa Ababikira ba Mutagatifu Viseni wa Pahuro b'irendereho. Impamvu twongeraho irendereho ni paruwase wavutsemo mu Bibiligi kugira ngo tutandukane n'indi miryango kuko hari amashami menshi ya Mutagatifu Viseni. Uwawushinze ni umupadiri w'umukuru Kire de la paruwasi Lenderede. Yabonye mbese icyo gihe hari mbese ibintu bibi cyane kubera intambara ya revolution francaise, ingaruka zabyo z'intambara. Hari abakene benshi, hari abana bandagaye, mbese nk'uko natwe mu Rwanda byatugendekeye mu kimwe n'akandi. Ubwo rero umuryango waje ushaka gufasha abakene b'ingeri zose. Noneho Musenyeri igira umwami aza kubamenya, asaba ko umuryango waza no mu Rwanda kugira ngo nabo bakomeze ibyo bikorwa. Ubwo icyo gihe hari muri 1956. Ababikira bemera kuza, noneho umuryango uraza utangira mu Kinoni. Navuga ko muri komunote harimo ababikira bafasha abana bamugaye ndetse bafite n'ibindi bibazo binyuranye mu kigo Centre Saint Vincent na hafi. Hakaba hari n'ababikira bakira abantu muri Home Saint Vincent. Hakaba hari n'ishuri ryisumbuye rya Mutagatifu Viseni Muhoza ririmo ababikira bigishamo n'abandi bakoramo ubundi butumwa. Hari na atoriye, ni ukuvuga abakobwa biga ibintu bijyanye n'imyuga ndetse n'iyobokamana. Diyoseze ya Ruhengeri tukaba turi no mu Kinoni, muri paruwasi ya Kinoni hakaba hari ababikira bakora kwa muganga bakita ku barwayi, ariko hari n'ikigo cy'imyuga ababikira bigishamo. Hakaba no muri paruwasi ya Nemba naho turahari, ababikira bakaba bakora mu burezi ndetse no gusura abakene ku misozi, bakabaganiriza bakanabafasha mu bundi buryo. Ababikira b'abasomo Jeze de la Somission ni umuryango ukomoka mu Bufaransa, uri muri Diyosezi ya Ruhengeri aho wita ku burezi n'uburere bw'abana b'abakobwa mu rwunge rw'amashuri Umwamikazi w'Intumwa rwa Rwaza. Ababikira b'abasomo bageze hano muri Diyosezi ya Ruhengeri 1961, bari bazanywe n'ubutumwa cyangwa igikorwa gikomeye cy'uburezi, uburere bw'abakobwa. Ni nacyo umukuru w'umuryango Mutagatifu Marie Eugenia wa Yezu yashingiye umuryango w'ababikira b'abasomusiyo ubwo butumwa bwacu. Kuva icyo gihe rero kugeza ubu nicyo kiduhihibikanya hano i Rwaza muri groupe scolaire Notre Dame des Apôtres. Foyer de Charité Remera Ruhondo ni umuryango w'abarayiki biyeguriye Imana, biyemeza gushyira hamwe byose bayobowe n'umusaserodoti, bakakira abaza babagana bashakashaka Imana cyangwa se bakeneye ubufasha kuri roho. Bategurira abaza babagana imyiherero cyangwa amahugurwa, akenshi bigakorwa mu mutuzo ufasha abantu guhura n'Imana. Mu mwaka w'1968 nibwo bageze muri Diyosezi ya Ruhengeri. Ni umuryango ukomoka mu Bufaransa. L'œuvre du foyer de charité dans l'église appartient à des communautés nouvelles qui apportent sa part, leur part à l'évangélisation. L'œuvre du foyer de charité dans le monde entier sont consacrées
à la formation spirituelle et humaine des personnes et dont les moyens privilégiés sont des retraites spirituelles, les week-ends de prière, formation spirituelle, etc. Le foyer de charité de Remera Rujondo a commencé justement avec ces paroles de Marthe que Marthe Robin a dit au Père Clausens, 17 août 1965. Oui, le Seigneur veut un foyer de charité au Rwanda, il faudra y prêcher une charité au-dessus de ce qui divise et de ce qui sépare. Voyez-vous, toutes ces différences de races, de langues, de cultures sont les signes visibles de l'infinie richesse de l'amour. Et trois ans après, en 1968, le Père Clausens est venu ici, sur cette colline, pour fonder ce foyer de charité. Nous sommes 19 aujourd'hui, ce sont des laïcs, avec moi, les prêtres. Notre quotidien, c'est vraiment la mission de l'apostolat et l'apostolat auprès des jeunes, auprès des enfants, auprès des couples, auprès des retraitants. Nous vivons pour ça sur cette colline. Hari kandi n'ababikira b'umutima mutagatifu wa Yesu n'uwabikira Maria, umuryango ukomoka mu gihugu cya Hispania. Bageze muri diyosezi mu mwaka w'2004, aho bitangira umurimo wo gutegura abafasha mu yogeza butumwa mu ishuri ry'abakateshisti. Ababikira biramukanya Servizi Tandin babaho mu buzima bwo kurangamira Imana mu buryo buhoraho aho baba mu kigo badasohoka bakaberaho gusingiza Imana no gusabira Kiliziya ndetse n'isi yose ari nako bakora imirimo y'amaboko inyuranye bageze muri diyosezi mu mwaka w'2003. Ababikira b'abamarayika bageze muri diyosezi ya Ruhengeri mu mwaka w'1981. Kuri ubu bakorera ubutumwa bwabo mu kigo nderabuzima ndetse no mu kigo mbonezamirire byombi biri Nyakinama. Dans nos œuvres apostoliques ici à Nyakinama, alors nous servons les malades, surtout dans le centre de santé et aussi centre nutritionnel. À la maison, dans la communauté est créée de trois sœurs polonaises et aussi trois postulantes rwandaises. Abapadiri b'abamariyani b'utasa mu cyaha n'umuryango ukomoka muri Polonye bageze muri diyosezi mu mwaka w'1984 aho batangiye paruwasi ya Mwangi. Kuri ubu uretse paruwasi ya Nyakinama bitaho bafite n'urugo bateguriramo abifuza kwinjira mu muryango Maison de Formation baturutse mu bihugu binyuranye. Ce qui est intéressant, que cette communauté est fondée sur le culte marial, mais particulièrement d'Immaculée Conception de Marie. Cette congrégation aussi s'occupe beaucoup des âmes de purgatoire. Et on a des prières, des soutiens pour toutes ces personnes, notamment mal préparées à la mort. Et puis c'est une congrégation aussi qui aide beaucoup dans les paroisses. C'est aussi notre charisme et aussi la miséricorde divine que nous propageons, nous vivons autant qu'on peut, aussi ici en Afrique. On s'occupe aussi des fondations de différentes missions. Ababikira b'abajaba Yezu umusaserdoti n'umuryango ukomoka mu gihugu cy'Ubutaliyani. Umuryango wacu rero, fondatrice wacu yitwa Maria Ubabare, yashinze uyu muryango mu w'1948 kubera ko yabonye mbese mu Butaliyani abapadiri bakeneye ababitaho. Abona rimwe ageze kujya gusura umupadiri asanga aryamye mu mashuka yahiye, arwaye intuzi, indwara z'igituntu, nta muntu n'umwe umwitaho. Ubwo aravuga ati njyewe nzashinga umuryango uzita ku basaserdoti. Agiye gupfa rero abwira Bikira Mace ati kandi igikorwa nshinze, umuryango nshinze, sinshaka ko mwongeraho ikindi gikorwa na kimwe kugira ngo mutazateshuka ku nshingano zanyu. Urugo rero ni irerero. Abapostulante n'abanovisi. Nk'uko rero ubundi iyo batagiye ku ishuri aho bakora nkuza formation maperi marie Nyakinama baba ari hano bakora indi mirimo nko gufuma amakanzu y'abasaseridoti amashazibre nibyo mbese byose bijyanye na Kiliziya abandi bakajya kwigisha agatigisima.